Gisoro, nava ku Gisoro nje mukurikirane ngo menye ari kuva hehe akaje he, kava he akaje he. Sawa, urabukoze. Ico kuba ntarajya co ndacihangana. Umunsi wese nkajya kwisengera. Igenda ntacyo, buriya kuba mu Mana nibyo basenga ngo kwa papa ngo kingi. Ntacyo, rija gusenga. Basengera ahantu habiri. Uno munsi rero ndabaza, ntabwo mbura inshuti mbaza basengeye Nyakabanda cyangwa basengeye Kivugizo. Urabaza. Ndabaza. Gusenga. So, nyine byo kubaho muri turahurira iyi si hano mvuye mutari gusenga. Mubaga muri kubaho gute? Nurumva turahura no mvuye gusenga, akira ubwo niwe uri buhanye umenye nushaka uyabike. Urumva ntabwo ndi burye, ngiye kwiyiriza, nta sibyo? kibazo. Genda nkurikirane umugabo wanjye, urakoze. Nta kibazo. Urakoze. Wanjye. Cyakoze koko sa harimo ikibazo pe, ntabwo byari bisanzwe. Njya kwisengera. Ibibazo. Nta Nese ubu turicara hehe tuganire nibura? Ikibazo, nari njya kureba umuntu, turaza kuvugana ntacyo, ndakubwira nimba. Ese kirane, nese ubwo waretse nka guherekeza nibura, mwana? Mwerekeza David. Ntacyo, ubwo ngenda nyine nanjye, reka Ntacyo, turaza. Ngaruke ryarize. Nta nimugoroba nanjye. Coco gusa igikwera kwera, abandi barasiga ngo kirasiga 2500, abandi barasiga 10,000, wowe ngo ibihumbi. Coco gusa, reka nze nkwereke. Odi abaha. Yego yego. Ese ni karibu? Oya da, karibu si kandi. Ni karibu, yamwe abaha. Mukomere cyane. Kutagitanga karibu byagenze bite? Reka sha, ibintu byarakaze ku mpande zombi. Ahubwo mwa dore ngo amateka ga Titanic wabonye nibwo bwato bwa mbere bunini bwabayeho mu mateka y'isi. None se ibiri urimo ngo bikumarire iki? Ibi rero bingana na bwa bujiji bwa munywanyi wawe n'aka kanya leta yicara yararagiye. Duhuye nyine arimo agenda, ari kujya umenya ko ikibazo kimubayeho nk'uko akinsobanuriye nawe cyakubaho. Erega buriya abagabo duhura n'ibibazo byinshi, kuba utarashakana nubwo wabyumva. Dore uyu mugabo Ntabwo w'inzobe. biba byoroshye. Abagabo b'inzobe baba bazanye ku yihe ngoma? Nkamwe ko kera umwami yababambishaga cyane, nta nubwo musomaga amateka. Uko byagenze ese? Radiyo kuma. Ni ibiki? Devu, ni wowe? Muraho. Ni karibu, muraho, amakuru muraho y'iminsi neza. se? Ni meza. Murakomeye? Ni sawa. Ni Uri karibu. gutesha umutwe. Nsabise si umuzi. Ntabwo uzi si inshuti y'umugabo wanjye? Subizwa aka kanya waba ubyibagiwe, ni karibu de. Sitari, mwari mumeze mutese? Turabona. Bari aho bameze neza, ni amahoro. Nari mvuze ni reka nari nyuze ku rugo ndavuga. Uzu dusuhuze. Aka kanya zubaye ikibuga. Ha? Nsa. Ha, ha, ha. Ubwo Oh. ndavuga ni reka nze ndebe niba mwaramutse neza. Turi amahoro, twaramutse neza, ibintu byose biri ku murongo. Nsa. Naho ubundi nari nyuze hariya ku muhanda, ndavuga ni reka nze mbasuhuze mbabaze uko mwaramutse. Haba haciyemo Turi n'iminsi. amahoro, tumeze neza, nta kibazo na kimwe dufite. Nsa. Sabi. Wavuye hejuru y'abantu. Bava hejuru. Reba. Nta kibazo, buriya iyo abaturanyi baturanye gutya ntabwo uba ugomba kumara iminsi 2 utaramenya ngo bameze bate. Ariko ni ikibazo. Ni ikibazo, nk'ubu ngubu mba maze igihe ntajya mu kazi, mvuga nibura reka nze mu baturanyi Aza kugakorera numve niba bameze ahangaha. neza. Inshuti yawe rero usanze igiye. Yego. Ntawe uhari kabisa. Mabuja rero twakwigana, none ndi gusoma ibintu bijanye na Titanic. Titanic oya, ariko nawe yamenya amateka bwa Titanic. Buriya Titanic bwari bwo bwato bunini bwa mbere kuri iyi si. Iyo Titanic iramuka igiye, Titanic yari iraba ariyo bwato bwa mbere bubayeho mu mateka y'isi. Umwami yabwiye abantu ati: "Njyewe nshaka kubaka ikintu gikomeye cyane." Sorry. Nshaka kubaka ikintu gikomeye cyane ku buryo abantu b'isi bose bazaje barakibona bagatangara. Bubaka ubwato bunini cyane burebure. Umuntu wabwubatse akora ikosa ryo kwibesha. Buriya Imana yacu ntahinegurizwaga izuru habe na gato. Yibeshye iki se? We yaravuze ati: "Nje ubu bwato nubatse, haba ku isi, haba mu ijuru, n'Imana ubwayo ntaho yakubaka ikintu nk'iki ngiki." Imana ubwayo. Yabivuze mpari.